Kuva igice cya 30. Andi mategeko y'ihema ry'Imana. Umurongo wa mbere. Kandi uzabaze igicaniro cyo koserezaho imibavu, ukibaze mu mushita. Uburebure bwacyo bw'umurambararo bube mukono umwe, n'ubugari bwacyo bube mukono umwe, kingana impande zose. Uburebure bwacyo bw'igihagararo bube mikono 2, ukibazanye n'amahembe yacyo. Ukiyagirizeho izahabu nziza hejuru yacyo, no mu mbavu zacyo impande zose, no ku mahembe yacyo, kandi uzakigotesha umuguno w'izahabu. Ugicurire ibifunga 2 mu izahabu, ubishyire munsi y'umuguno wacyo ku mbavu zacyo zombi, ku mpande zacyo zombi, aba ariho ubishyira, bibe byo gusesekwamo imijisho ikiremerezwa. Iyo mijisho uyibaze mu mushita, uyagirizeho izahabu. Ucyegereze umwenda ukingiriza ya sanduku y'ibihamya, kibe imbere y'intebe y'ihongerero iri hejuru y'ibyo bihamya, aho nzajya mbonanira nawe. Aroni ajya cyoserezaho imibavu y'ikivange uko bukeye mu gitondo, uko agiye gutunganya ya matabaza ajya yosa. Kandi nimugoroba uko Aroni agiye gukongeza ayo matabaza ajya yosa, ibe imibavu itavaho, iri imbere y'Uwiteka mu bihe byanyu byose. Ntimukacyoserezeho imibavu iciye ukundi, ntimukagitambireho igitambo cyoswa kitagabanijwe cyangwa ituro ry'ifu, ntimukagisukeho ituro ry'ibyo kunywa. Aroni ahongerere ku mahembe yacyo impongano rimwe uko umwaka utashye, amaraso y'igitambo gitambirwa ibyaha by'impongano aba ariyo ahongerera icyo gicaniro rimwe uko umwaka utashye mu bihe byanyu byose. Icyo gicaniro ni icyera cyane, cyerejwe Uwiteka. Uwiteka abwira Mose ati, nubara umubare w'Abisiraheli, uw'ababarwa muri bo, umuntu wese azaha Uwiteka incungu y'ubugingo bwe mu ibarwa, kugira ngo badaterwa na mugiga muri iryo barwa. Iyi aba ariyo ncungu batanga. Umuntu wese ugiye mu babazwe atanga igice cya 2 cya shekeli igezwe ku yahera. Shekeli imwe ingana na jera 20, igice cya 2 cya shekeli aba ari cyo batura Uwiteka. Umuntu wese ugiye mu babazwe umaze imyaka 20 avutse cyangwa isaga, atura iryo turo. Abatunzi ntibasazeho, n'abakene ntibagabanyeho kuri icyo gice cya 2 cya shekeli, nibatura Uwiteka iryo turo ryo guhengerera ubugingo bwabo. Nuko uzaka Abisiraheli izo feza zibacunguza, uzikoresha imirimo y'ihema ry'ibonaniro, zibera Abisiraheli urwibutso rubibukisha imbere y'Uwiteka, bihongerera ubugingo bwanyu. Uwiteka abwira Mose ati, kandi uzacure igikarabiro mu miringa n'igitereko cyacyo ugicure mu miringa, gikarabirwemo, ugishyire hagati y'ihema ry'ibonaniro n'igicaniro, ugisukemo amazi. Aroni n'abana be bajye bakarabiramo, bogemo n'ibirenge. Uko bagiye kwinjira mu ihema ry'ibonaniro, bajye bakaraba boge n'ibirenge badapfa, cyangwa bagiye kwegera cya gicaniro gukora umurimo wabo wo kosereza Uwiteka igitambo gikongorwa. Nuko bakarabe boge n'ibirenge badapfa, bizabera Aroni n'urubyaro rwe itegeko ridakuka mu bihe byabo byose. Kandi Uwiteka abwira Mose ati, uzende imibavu iruta iyindi shekeli 500 z'ishangi yivushije, n'umucagate wa mudarasini ihumura neza y'urwo rugero. Nirwo shekeli 250, na shekeli 250 za kane ihumura neza, na shekeli 500 za kesiya zigirwe kuri shekeli ya hera, na hini imwe y'amavuta yerayo. Ubivange bibe amavuta yera yo gusiga, amavuta yinjijwe n'abahanga aba amavuta yera yo gusiga. Uyasige ku ihema ry'ibonaniro, no kuri ya sanduku y'ibihamya, no kuri ya meza, no ku bintu byayo byose, no kuri cya gitereko cy'amatabaza, no ku bintu byacyo byose, no ku gicaniro cyo koserezaho imibavu, no ku gicaniro cyo koserezaho ibitambo, no ku bintu byacyo byose, no kuri cya gikarabiro, no ku gitereko cyacyo. Ubyeze bibi byera cyane, ikizabikoraho cyose kizaba ari icyera. Kandi uzayasiga Aroni n'abana be, ubereze kugira ngo bankorere umurimo w'ubutambyi. Uzabwira Abisiraheli uti, mu bihe byanyu byose aya azaba amavuta yo gusiga anyerejwe. Ntagasukwe ku mubiri w'utari umutambyi, kandi ntimukareme ayandi asa nayo uko avangwa. Nayera, namwe azababera yera. Umuntu wese uzavanga asa nayo cyangwa uzayasiga utari umutambyi, azakurwe mu bwoko bwe. Kandi Uwiteka abwira Mose ati, uzende imibavu na tafu na shehereti na herubana, iyo mibavu uyivange n'icyome cyiza bihwanye kuremera. Ubivangire ku mubavu winjijwe n'abahanga, ushyirwemo umunyu, we kugira ikindi kivangwamo, ubu wera. Wendeho uwusye uwunoze, nawo uwukoreho uwushyire imbere ya bya bihamya mu ihema ry'ibonaniro, aho nzajya mbonanira nawe. Uzababera uwera cyane.
kandi umubavu uzarema ntimukiremere uvangwa nka wo, uzababera uwerejwe Uwiteka. Umuntu wese uzarema usa na wo ngo awinukirize, azakurwe mu bwoko bwe.